Yesu nashimwe. Mwami Imana ngiriye ubuntu kugira ngo tubane muri ibi bihe byiza byo gusenga. Imana nishimwe. Twihuse kubw'umwanya wacu dusome ijambo ry'Imana Imana yashyize ku mutima wanjye, riri mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, ibice 13 umurongo wa 35. Yohana ibice 13 umurongo wa 35. Ijambo riravuze ngo ibyo nibyo bose bazabamenyeraho ko muri abigishwa banjye nimukundana. Amen. Amen. Imana yacu nishimwe. Nkunda kubivuga ko akenshi intego y'ijambo iruta izindi ntego zose wenda tujya tuvuga ni ukwezwa, kuko Yesu yadusabiye ko twereshwa ukuri ari ryo jambo ry'Imana. Nyuma intego yose, burya mu ntego zose dukunda kuvuga, yenda bitewe n'icyo umwuka w'Imana ahishuye, ujya ushakamo intego yitwa kwezwa. Imana nishimwe kuko nta jambo ry'Imana rimanukira ubusa. Imana yacu nihimbazwe. Hanyuma indi ntego rero ikurikira iyo ngiyo muri iri jambo ni ikibazo ndi kwibaza ngo mbese njyewe weho mu by'ukuri ni iki abantu bari kutumenyeraho niba turi abigishwa ba Yesu. Naratangaye muri iri jambo ry'Imana. Mu by'ukuri Yesu yakoze ibintu byinshi bitandukanye, yakoze ibitangaza, yagiye avuga ibyo kwizera cyane, ndetse agera aho abwira abigishwa arababwira ngo bagire kwizera kungana nk'akabuto ka sinapi, baramutse bakugize bakwimura imisozi. Yabatumye kubwiriza, aranababwira ngo abazemera bazabatizwe. Yakoze ibitangaza byinshi mu maso yabo, ndetse rwose yagiye akora ibintu byatuma koko nabo bamenya ko ari umwana w'Imana. Ariko naratangaye muri ibi bice bya nyuma bya Yohana. Yesu yagiye avugamo amagambo akomeye, hanyuma ariko agera kuri iki gice cya 13 kuri umurongo wa 35 abwira abigishwa ikintu kiruta ibintu byose, kandi kigomba kugaragaza koko niba ari abe. Amena. Imana yacu nitugirire neza. Yesu yabaye mu bihe byiza byo gusenga. Iyo usomye ijambo ry'Imana muri ubu butumwa bwiza bwagiye bwandikwa n'aba bakozi b'Imana, ubonamo ibihe byinshi cyane bya Yesu byo gusenga. Ariko naratangaye, kandi murumva gusenga birakenewe, ni na ngombwa ko gusenga n'intwaro. Ariko ikintu cyantangaje ni ukuntu atababwiye ngo nimusenga cyane nibwo bazamenya ko muri abigishwa banjye. Naratangaye ukuntu atigeze avuga ngo nimuramuka mugize kwizera mukimura imisozi nibyo bizerekana ko muri abigishwa banjye. Imana itugirire neza. Ahubwo arababwira ngo nimukundana. Amen. Sinzi niba mwebwe mubona ikintu cyo gukundana kitagoye muri iyi minsi. Kigoye abahanuzi, kigoye abayobozi, kigoye abitwa ko bayoboye abandi, kigoye abafite kwizera kwimura imisozi. Ikintu bita gukundana ndi kugenda mbona kigenda kigora cyane. kandi bisomye n'ibyahishuwe Bibiliya avuga ngo rega nta kindi nkugaya. Si nkugaya kutabwiriza rwose, ntabwo nkugaya kudahanura, sinagaya, ahubwo ijambo rikavuga ngo ndakugaya yuko waretse urukundo rwawe rwa mbere. Imana nitugirire neza. Uru rukundo ni urukundo rw'Imana, ni urukundo rw'Imana. Iyo ushaka kurumenya neza rero ujya mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorino mu bice byabo bya 10 mu gice cyaho cya 13 havuga iby'uru rukundo. Harutangira ku murongo wa mbere haruvuga, iyo ugeze ku murongo wa 4
noneho asobanura Pawulo ibintu birangura urukundo, ukagera ku murongo wa 7 aba akivuga ibiranga urwo rukundo, yagera ku murongo wa 8 akavuga ukuntu ibintu bigera nko muri 3 bikomeye cyane, harimo kwizera n'ibyiringiro, ariko ikibiruta byose ari urukundo. akavuga ko ibintu byose bizarangira hagasigara urukundo. Imana nitugirire neza. Uru rukundo rw'Imana Dawidi yigeze aruvugaho, buriya tugira inkundo nyinshi, ariko hakenewe urw'Imana ko ruza rukaganza izindi zose. Imana nitugirire neza. Dawidi yigeze aruvugaho, aruvuga kuri we na Yonatani, aravuga ngo nteye agahinda mwene data Yonatani kuko wambereye udasanzwe. Aravuga ngo urukundo wankunze rwaruse urukundo rw'abagore. Murumva mu by'ukuri hari urukundo umugabo n'umugore bakundana, ariko ndagira ngo muze gutekereza neza ko uru rukundo rw'Imana rurasumba urwo dukunda abagore bacu. Hari urukundo ukunda abana wabyaye, hari urukundo ukunda umugore washatse, ariko noneho hari urundi rubyivanzemo, hari urundi rushaka kubizamo rwitwa urukundo rw'Imana. Imana yacu nitugirire neza. Uwiteka dufashe. Muri iyi minsi sinzi ukuntu bari kumenya niba koko tukiri aba Yesu. Mu ruhande rwawe ni iki kiri kwerekana ko uri umwigishwa wa Yesu? Turi mu gihe rero gikomeye cyane, ariko nagiye nsoma ijambo ry'Imana nsanga mu bihe bikomeye niho abana b'Imana bagwizaga ubundi imbaraga, nibwo bagombaga kwereka isi icyo bari cyo. Imana yacu nishimwe. Muri iyi minsi dufite abantu bagenda birata cyane, ariko birata ibidakenewe. Igikenewe ni urukundo. Urajya mu baririmbyi ugasanga barashwana, abantu barezwa batongana, abantu baragambanirana mu bakristo, mu bayobozi nuko abantu ntibasubire. Umuntu ashobora kurwara n'ukuri, umuntu ashobora kurwara neza akazarinda akira nta muntu umubajije uko bimeze. Rwose umuntu ashobora no kubyara neza bikazarinda birangira umuntu adashaka no kumenya ayo makuru, kandi abantu bakorana umurimo. Inshuti z'umusaraba, hari ikintu isi ishaka kureba hagati muri twebwe kugira ngo yizere umwami wacu. Ntabwo isi abantu turi kuvuga ko ari abapagani, abantu tugomba kujyanaho ubutumwa bwiza, ntabwo ari icyo bakeneye gusa, bakeneye kureba hagati yacu ubundi turi bantu ki. Ese Kristo tubabwira ni Kristo ubwoko ki? Imana nitugirire neza. Yesu rero abwira abigishwa, arabwira ati nibyo ndabatumye muzabwiriza abantu, abemera bazabatizwe. Ariko ashyiramo iki kintu, aravuga ngo ariko ikizahamya ko muri abanjye, ikizahamya ko ari njyewe wabatumye, ikizahamya ko ari njyewe muri gukorera, ikizereka abantu yuko muri gukorera mu mbaraga zanjye nuko muzaba mukundana. Ndashaka ko tuza gusenga Imana mu by'ukuri, Imana ikatugarurira urukundo rwacu rwa mbere, kubera ko nibyo turabwiriza, ukabona biranaryoshye rwose, turahanura rwose bikanasohora. Mu by'ukuri dusengera n'abantu bagakira, ariko bikarangira batamenya abo turi bo. Imana nitugirire neza. Bikarangira iyo mirimo yose isa nk'aho itagize umusaruro, kuko nyine abantu benshi turabahindurira kuba abanyedini, bikarangira babaye abanyedini, yenda n'umumaro wabo ukazabura, kuko urufatiro bubatseho ari urufatiro rutari rwo nyakuri. Ariko iki ni igihe kigeze ngo abana b'Imana twerekane Kristo, kandi binyuze muri uru rukundo, urukundo rutari rwo kuvuga ngo nuko ngo abantu tuva inda imwe, urukundo rutari rwo kuvuga ngo nuko abantu dusengana, urukundo rutari rwo kuvuga ngo nuko abantu bampanuriye, urukundo rutari rwo kuvuga ngo nuko umuntu ngo yafashije. Ni urukundo rurenze urwo, ni urukundo ngo rutishakira ibyarwo, ni urukundo rwishimira ukuri, ni urukundo ngo rutishimira gukiranirwa kw'abandi. Iyo urebye muri iyi minsi hari ibibazo byinshi byo gusengera, ariko nkabona impamvu ahari nuko twese biri kutugeraho, nuko twese bidusatiriye. Ariko ubundi ibibazo byo gusengera, iyaba twari dufite urukundo, byo birahari. Ubundi Yesu yashyizeho amasengesho y'ubudasiba, nayo mba ndi kuyatekerezaho.
twibaza aya masengesho y'ubudasiba ko yavuze ngo musenge ubudasiba. Ibi bintu byo gusenga ubudasiba ni ibintu by'abantu bafite uru rukundo Imana nitugirire neza. Pawulo yandika yaravuze ngo ibyo dukora byose tubikorane urukundo. Ubundi umuntu uba mu itorero, ubundi umuntu uri mu gihugu, ubundi umuntu uri muri iyi si ariko ari uwa Kristo afite urukundo ntiyabura ibyo gusengera. Indaya zipfira mu buraya, abana bavukira mu tubari, ingo ziri divorsa, ibintu ni byinshi, ibyaha byabaye byinshi ku buryo ubundi umuntu ufite urukundo rw'Imana ntabwo yatuza, nta nubwo yabona akanya ko kugoheka. Mureke rero dusaba Imana, ngenda Imana izagenda idufasha, Imana izagenda itugirira neza, yenda umwuka wera yongere abitugaruremo gake gake, yenda tugende tubivuga, kandi yenda Imana izaca inzira bene data. Ibi nabyo turimo siko bizahora, yenda hazaza n'ibindi, ariko yenda ibi byo kutabonana, byo kudahura, yenda tuva tuganira iminota yirukanka, hari igihe tuzongera tugahura. Ndumva nizeye Imana kandi ifite ibyiringiro, hari igihe tuzongera tugahura tukajya tuganira birambuye, tugasesengura ibintu, buri muntu wese akaba yagira n'icyo abivugaho, tugashakashaka ukuntu twamenya ukuri, kubera ko Yesu yaravuze ngo nitumenye ukuri nibwo tuzabaturwa, kandi ukuri ntikuzizana. Muri iyi minsi abantu bafite ubunebwe, uretse no gukundana ubwabo n'ijambo ry'Imana ntibakirikunda, abantu ubona mbega nta mwanya abantu bafite, ariko si ikibazo cy'umwanya ubura, ahubwo ni urukundo. Imana idufashe, reka dusenge, dusabe Imana ngo Mana ongera ucane umuriro w'urukundo. Kwizera kudakoreye mu rukundo, guhanura no kubwiriza bidakorewe mu rukundo, gukora ibitangaza bidakorewe mu rukundo, nta nyungu rwose Imana izabikuramo, cyane cyane ko ibyo bintu byose ngo Imana nayo izabipimisha umuriro w'urukundo, kandi bitarakorewe mu rukundo byose bizashya. Iki ni igihe rero ukwiye gutekereza mu gihe nk'iki. Ese abantu musengana baracyamenya ko uri umwigishwa wa Yesu? Ese abaturanyi, abapagani bari aho bataramenya Yesu, iyo bakurebye babona urinde koko? Kubera ko muri Antiyokiya abantu ngo babonye abigishwa baravuga ngo aba ni aba Kristo, ntabwo aribo babyise. Ubu twebwe nyine twita amazina, turi abatumishi, turi abayumbe, mujye mubimenya, muduha agaciro, ariko ibyo ni ibyo nyine twiyita, ariko se abatubona bo baratwita abande, kandi ko icyo ari cyo isi ikeneye. Muri ibi byarengera bavuga ngo nibabona nibakureba ngo bazahera ko bareke ibyaha bitabe Yesu. Imana nitugirire neza, kandi muri iki gitondo Uwiteka adufashe kandi aturengere. Inshuti z'umusaraba, ndumva ko hari ibintu byinshi dukeneye, ariko nanone ndagira ngo mbamenere ibanga rikomeye. Niba twizera ko Imana idukunda, yaravuze ngo ubwo itimanye Yesu izamuduhana n'ibindi byose. Ndagira ngo mbabwire muhumure, iyi Mana yiteguye gukora cyane ibirenze ibyo twibwira n'ibyo dusaba ku bantu bayikunda, ku bantu bafite uru rukundo. Imana yiteguye kubashyigikira. Hari naho Yesu yageze abwira abigishwa, ababwira ngo mutaragira icyo muvuga, ngewe nzi ibyo mukennye kandi nzabikora. Imana yacu nitugirire neza. Akenshi niyo Imana itubwira, ikunda kutubwira gace ugereranyije n'ibyo izakora. Inshuti z'umusaraba, mureke dusabe Imana imbaraga zo kwerekana uru rukundo rwayo. Uru rukundo nanone iyo ugiye muri Yohana mu bice byaho 3:16 haravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera atarimbuka. Uyu munsi dushobora kwibaza ikibazo, nkibaza ngo yaba njyewe yaba wowe, ni iki turi gutanga kugira ngo abantu batarimbuka? Ubundi itorero dukwiye kuva mu bintu by'amaganya, dukwiye kuva mu bintu bisa n'ibibazo bigiye bitugose, tukinjira mu mbaraga zo gukandagira umwanzi, tukinjira mu mbaraga zo gukandagira Satani, tukerekana ko iki ari igihe Imana igomba kugaragara mu buryo bw'imbaraga, atari mu magambo gusa. Twibaze rero ngo nje nawe ni iki turi gutanga kugira ngo umwami wacu Yesu Kristo arusheho kwizerwa n'abatamufite. Imana nitugirire neza. Iyo wongeye ugasoma muri Yohana nanone mu rwandiko, ndumva ari nk'urwa 3 rwa Yohana,
numva naho harimo mu murongo nk'uwa 16 naho mu gice cya 3 naho umurongo nk'uwo haravuze ngo iki nicyo cyerekana urukundo icyo ari cyo ubwo Kristo yatanze ubugingo bwe ku bwacu natwe tuba ariko dutanga ubwacu ku bw'abandi twibaza iki kibazo rero ese ni gute muri iyi minsi bimeze bite urumva uri kwerekana iki ese wihugiyeho ese uri kwerekana ibibazo byawe uri kwerekana ibikugoye ese uri bize cyane ariko hari ikintu Imana igushakaho Imana nitugirire neza abantu barashaka kumenya ngo babarokore bafungiwe isengero babarokore twabonaga mu biterane amakorari yabicikishaga ubundi nibanduki nabande Imana idufashe kandi iduhishurirwa rishya mureke dusenge kubwo iminota yacu ndabona nsa n'uyimaze umwami Imana turengere kandi adufashe data twese uri mu ijuru uri Imana nziza uri Imana y'amahoro Uwiteka izina ryawe niryubahwe ndagushimira kuri Imana nziza Kristo ndagushimira ko wowe mwami Yesu naratangaye hari ijambo wavuze ryari intera ubwoba ariko rikantera gukomera no kuguhishurwa wavuze ngo nituramuka tukwizeye tuzakora nk'ibyo wakoze ariko tuzanarenzaho naratangaye ukuntu utanga ugatanga ibirenze ibyo wakoze ibyo ntazi hantu biba uretse mu rukundo muri iyi si abantu bariho bakora neza ntihagire umuntu ubaruka ariko mu rukundo watanze ibirenze ibyo wakoze urabona bazakwizera bagaguma muri ubu rukundo bazakora nk'ibyo turakwinginze mu gihe gisa nk'iki mu gihe abantu bumva ko batatanye mu gihe abantu bari kureba ibyabo mu gihe ntawe witaye ku wundi usabye imbaraga zo kwerekana mu isi izina ryawe ntiryubahwe dukeneye mwami Imana ko wadufasha tugaha isi icyo idafite turakwinginze Kristo isi nta rukundo ifite isi abantu bishakira ibyabo isi abantu bari gukunda bizengurukaho ariko iki gihe kirageze ngo dutsinde umwanzi Satani dukoresheje imbaraga zibitse mu rukundo nicyo gishoro waduhaye wavuze ngo ibyo dukora byose tubikorane urukundo igishoro waduhaye ni urukundo tugeze mu gihe isi idafite akanya ko kumva ijambo ryawe abantu batagifite umwanya wo gusenga batakibikunze n'ibi byo guterana kuri telefone nk'uko hari abantu babipinga kubera urukundo rwabakamyemo ariko duhagaze mu butware bw'iyo duhamagaye n'iyo myuka mibi tuyikubise hasi mu izina rya Yesu Kristo uri Imana nziza uri Imana ishobora byose uravuze ngo nituguma muri wowe n'amagambo yawe akaguma muri twe hanyuma tuzasaba icyo dushaka tuzagihabwa ariko turi mu gihe abantu bari gusaba ibyo bashaka ariko bataraguye muri wowe n'ijambo ryawe ritagumye muri abo nabo ijambo riravuga ko ntacyo bazabona ariko mwami Yesu abagumye muri wowe amagambo yawe akaguma muri bo wabahaye uburenganzira bwo gusaba turakwinginze iki gitondo wumvira abana bawe mu bintu bigiye bitandukanye hari ibibagoye muri ubu buzima hari ibibaruhije hari ibyo bareba bakabona nta nzira ariko ndasenze muri iki gitondo ubuntu bwawe n'imbabazi yawe n'urukundo rwawe bibatabare mu izina rya Yesu Kristo uri Imana nziza basoma ijambo ryawe mu Baheburayo rirambwira ngo biyibagiza nkana ku isi yakuwe mu mazi kubw'ijambo aleluya hari igihe umuntu areba akabona ibintu nta nzira zihari ariko ubw'isi yavuye mu mazi ibyo nabyo bigaragara ko nta nzira byari bifite uravuze ngo ibyo wagiye uvugana n'ababyeyi wagiye uvugana n'abasore n'abakobwa bari hano n'abagabo biravuze ngo byabaho kuko Imana yacu ntibeshya kandi Imana yacu ivugiye mu bushobozi bwacu ndagushimiye iyo ujya kuvugana n'umuntu ntabwo rero ubushobozi bwe ahubwo uvugira mu bwawe ndagushimiye Kristo muri iki gitondo izina ryawe nirihimbaze tubufashirize tugume mu rukundo rwawe wadukunze kandi turuha abandi izina ryawe niryubahwe turagushimiye ko uri umwami mwiza turavuze ngo ishami ryose ritera imbuto rizacibwa ariko iryera imbuto uzaryazanya amahagi ibintu ugenda ucogoza mu buzima bwacu mu izina rya Yesu Kristo kandi twarabimenye ko ntacyo twabasha gukora tutagufite hari abantu bagiye birarira hari n'abandi bagikomeje kwirarira ariko iyi si nayo n'imbaraga z'umuzi zacogoza abantu bose bakora batagufite ariko bakora bagufite uravuze ngo
uzagenda ubasubizamo intege eshatu kwaka imbaraga kristo niwe byiringiro byacu kandi niwe bugingo bwacu turagushimira umuntu wese n'umufashe ubuntu bwawe buri mu izina rya Yesu Kristo.